Ubundi amazina yawe ya nyayo ni ayahe? Nawe urashaka kunseka. First and foremost, ndabishimye mwese. Praise God. Nkunda Imana cyane. Ni njyewe Levixone, ariko mu rugo mama ene ni Rubyogo Lucas. Muraseka. Niyo mazina yawe? My passport. Muri passport? Yes. None se ni ukuvuga ngo Rubyogo uzi icyo bisobanuye? Ntacyo nzi, ndiyo ndabimenya. Nabimenye ku naze ryari some time back, nari nca kuri noza kuri airport, ngezeho mpereza umuntu passport yanjye, nyimuhaye, aravuga: "Se ni wowe Rubyogo?" Ndamubwira: "Yes, ni njyewe Rubyogo." Aravuga: "Kweri ni wowe Rubyogo?" Ndamubwira: "Ni njyewe Rubyogo." So ndamubaza: "Se kimenyesha iki?" Ese sasa niko namenye ngo the name Rubyogo rifite ibintu byinshi bisobanuye, ariko ni njyewe Rubyogo nibyo, kandi ndarikundira, nta kibazo rifite. Rubyogo sasa.